bafashe Sankara twese se badufashe gufata se basakara ubu se gufata Sankara babona ko aribwo turacika intege ahubwo nibwo tugiye kubikora byaduca intege ibyo mu kanya batwumvikira nagati bakojeje mu ntozi mwana bariya rwose ntago badukabasha tugomba guhita tunabikora twaje dufite umugambi ese bazi ngo Sankara wacu yagenda gutyo tugomba kumukurikira tukamubohoza ibyo ntabwo twabwiye nimugoroba twararaye hari n'igihe nimugoroba twararaye hari igihe bamaze iminsi batagomba gufata azi ngo ntibyaturabaye ahubwo turabisohoka etaje nayiraramo batwarumye umujinya tudashobora kubyihanganira na gato ye kabisa roba komba ngo njaba Kagame paka wishyira mu gihe basha umba tetubyo tubirye tubona imbaraga ahubwo tugende natwe turi abana b'igihugu banemeje turabasindira turabasora Sankara baramufashe baramujyana bagira ngo dututire mofre nakube mukanya dorogera ikiganiro kuko ndi muri nyungwe bano kukibuye ndizashye abakubita baribona baravuze ngo namasimbuka mu gihugu none tumazemo amezi angahe tumazemo umwaka wose urangiye kubajajanga ahubwo position yasigaye tuzayitereje umwa uretse urareba hareke Yesu yahinduye amazi umutobe umuntu muto wawuhindura inzoga umva umuntu ushaka ikana kigalilaya Yesu yahinduye amazi umutobe umuntu awuhindura iki inzoga umuntu ni igikeye